Ushaka iki? Ushaka imihanda, iyo mihanda bari kuvuga. Arasa neza, noneho yazambonera nangira umukozi nubwo nsize ni kujya murabona agataha hano hakiye, araza nzavuga ko mpumuritse. Guhera hano azana aha. Bizi ko bidashira. Ko bidashira. Aha ngaha ngiye kujya makora isuku, noneho mwemeze mwese ko njyewe ndi wa kibabane wa kichengele kazi kose meze beaucoup de lière, beaucoup de lière. Yewe data we, nsanze ndi hano, ariko ubundi ni uko nari nabikunze. Ni byiza, iminsi myinshi. Cyane. Mwa. Twari tuburanye se? Uhagaze neza, beaucoup de lière. Bro, sarahari. Reka numbaze, yagiye aba yanyanyagiye. Yego. Usanzwe ndi gukoropa, ariko wicaye muri salo nagutera irungu. Kanza n'udutebe nkwereke, gumaho gusa akanya gato. Yego. Beaucoup de lière. Yewe data we. Ubu ndafata ubwo asanze nta n'uhari, ariko nteretse aha ntabwo turahakoropa. Shyira aha ngaha ukuntu hagiranye nazanye nyinshi. Oya, icara, icara aha ngaha, nazanye nyinshi. Iyi ngiyi yari igiye. Icara. Bimeze ute se? Ako ni ukuri, si ukubeshya. Noneho kuva aho nakubona nsanga muri runo rugo, njyewe bro yajyaga yumva nkajya ndimo ndarota ko si ukukubeshya, nasanze uhagaze bien, kongeraho bien, nkashyiraho na point d'interrogation. Oui, ta père, je m'appelle. Urashimisha byataye. Ni ukuri kw'Imana, ariko ntawe washotebuka n'izina ryanjye. Kwibuka hirwa. Yego. Ndarota kabiri uyu munsi. Narotaga rimwe, ubundi nkahita nicura, ariko umunsi ndarota ka Urarana un, deux, inkweto. trois. Inkweto zo nazihaza, ubwo no kurara noneho sunda araraniki. Wambaye icyangwe. Kirenze papa cyangwe akira. Neza. Ni ukuri kw'Imana, kubera icyo wakoze, Mana yanjye. Mana, icyo wakoze bro, njye mba nibaza asundi mwamenyanye gute kweri? Buriya nyine hari ahantu twamenyaniye. Kamubwize ukuri. Uzamubaze nawe azakubwira. Kamubwize ukuri, bro ni bro wanjye pe. Siko tuvukana, ariko ubundi utazajya ndi umukozi wa hano, reka reka. Turavukana, utazasanga hano ndimo ndakora utuntu tw'udusuku ukagira ngo Iyo ubu ndimo yarambwiye ndakoropa. Muravukana. Ya voilà, yamenye ubwenge, ah, très bien. Yego. Ubu ngubu noneho uzi ukuntu bigiye kumera, bigiye gutemera beaucoup, kuko ubu ngubu tugiye guhita mubwira noneho byinshi kuri we. Reka nkubwize uko bro ni bro wanjye, sibyo? Kiroso none igihe cyansekeje bamwise Kiroso, nta n'ikiroso yigirira, niba ari icyo mu mutwe, niba ari icy'ubwanwa, cyarancanze. Aba bantu baba bamuserereza nyine buriya. Sinaga kubabaza se? Aya. Ariko nizeye ko nyishimira nyine wenda kumurusha ukuntu. Wowe uranshimisha, utuma nseka. Wa humura, njye nzakubera comedy, nkubere Mr Bean, nkubere Shayo Chaplin, nkubere njyewe nzakubera diamant, kuko nzamusetsa bikurenga. Yego. Vraiment. Sha, ndabikunda. De rien. Et hajya wasoma de rien, de rien, de rien, de rien. Mana yanjye, mana we, bro, reka nkubwize ukuri, bro yihaye nabi. Nako oya, amini, wowe wihaye nabi, bro. Undi ntabwo yabikora, kuko noneho njye ntugaseke undeba, please, kuko utuma ngiye ngwa muri amour derrière amour, je m'appelle. Mana yanjye, en fait, comment ça va? Petite affaire, je suis comment? Appelle l'amour. Mbabarire kwikunze. Sinizera ry'Imana, ntugaseke undeba, uzi ukuntu ureba neza, mana yanjye. Vraiment, donc excusez-moi, ni kukubeshya, mana yanjye, d'amour avec Coca-Cola, si ukubeshya. Ega nsigaye mwita na ni fresh. Meze neza. Fresh zone. Kiri bite? Koze u Rwanda. Ntabwo aba Imana Rwanda, nari ndimo ndakoropa hano. Nkurikira tugende. Tugende. Ngwino tugende. Bite bite byawe? Biriya ni ibyiza mbonye hariya. Ndetse ko usanze nari ndimo ndakoropa hariya, ukaza undi bikashe. Nsanze uri gukoropa se? Rakerete hariya ni base n'intebe ziteretse hariya. Wari uri gukoropa? Nari ndimo ndamopinga ngira ngo tumukeshe turambuke neza. Mwese kaje. Ariko wagiye ugabanya ubugoryi. Mwese njye mureka. Buriya niko bakigura. Uvuze umuti wa musenzi. Uvuze umuti wa musenzi. Wanjije wanjye. Ugiye kujya unsuzugura bigeze aha? Mwese njye nakubwije ukuri. Ugiye kujya unsuzugura? Nari gusuzugura bebe wawe, man. Mwese utamusuzugura. Bebe Mwicaza musuzugura. Ahantu hari ibizi bimeze kuri uyu mumaze gukoropa. Ibitebe bitagize ute, bitagize gute. Kuki utamujyanye se byibuze mu nzu? Eh? Ntabwo nakumwicisha urungu mwese mu nzu, ko naranje kuhakoropa, ubwo urumva. Petit frère, Nahari. Ako gasuzuguro naho kageze. Ntabwo ari bara Naho kageze. Wambabariye, man. Kageze bite nguhitana wa Ntabwo mujinga? nukuri imana ntabwo nzongera kumukinisha n'imbere imajye, ntabwo nzongera kumukinisha. Wambabariye, mbabariye, mbabariye, wambabariye. Petit frère, ngiye kubonana nawe. Ngiye kubonana nawe. Urumva? Ako gasuzuguro ufite ngiye kukakuvanamo. Ngiye kukakuvanamo. Haguruka imbere. Ndagatsinda. Agarutse. Zigarutse. Nawe mbanje gukura hariya ari nuza umufuka bari bazanye w'amakara, nawe mbanje kumwerekana abashira ahise awushyira hariya, nawe mbanje kumufasha, niyo mpamvu ubona narambye buriya. Nawe ubundi nta kibazo, ashaka ndananduye cyane. Wari uremereye, niba ari ibiro senka, niba ari bya biro bingahe jama amakara nabyiye, bro, ngo agereke amakara, sinzi impamvu nawe rwose akunda amakara cyane kuko Oya, nese mwajya mujya mu mutekesha ibintu bikomeye. Ariko da, ibishyimbo n'isombe sha, ishyimbo n'isombe ubishyize kuri gaze yahita icumba yose, igahita ishira. Niyo mpamvu iba yatinze. Naho ubundi bebe, erega byarangiye mwise bebe. So, ubu hari ikibazo kirimo? Ubundi kuri bebe wa bro, ariko pembe. Pembeni. Ushatse Pembeni. kuvuga iki? Pembeni se ntabwo abyumvise nyine, like mbese ntushobora, hari ukuntu urya arenge nyine umuntu, eh? Ukuntu urya arenga umuntu ukamujijisha nyine tu, ariko nta n'iri, ahubwo se nta kuntu wakwirahira uyu munsi? Oya, uyu munsi dore burije, ubu se ubu ntabwo. Ahubwo reka ngende sha, mama yanyica. Mana yanjye, ubu se twe ntabwo tugira ababyeyi? Yego ko. Murabagira, ariko nyine se subiza abakobwa, ntabwo uzi ukuntu ababyeyi babakanira se. Ariko reka ntabwo nyine ubundi wanamubwira kuri wa kuri na kuri kwa nuza buri. Ntabwo narara, ariko humura. Ntumure. Humura. Ntumure. Ubwo iyo uvuze gutyo uririmba ko hari ikintu kizima kirimo. Aya. Niba mpumuye rero, ubwo birumvikana yuko hari undi munsi uzaza. Buriya hari umunsi nzarara, ariko ubu ngubu oya. N'imvune zose mba mfite z'umufuka nikore zita zishira, mbyumva zikikaraga koko. Sha, ahubwo kanjye ntahe burije. Mbere ntabwo nashaka kutaka ko wafashije byibuze akajoro kamwe gusa.